Ibyiza kuri mwese mukurikiye BTN TV. Uyu ni umwanya mukuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Gitoki, murenge wa Nyamuraza, barashinja umuyobozi w'uyu mudugudu ngo kwimura ivomo. Sibo rero niyo n'ubundi bari bageneye n'amazi, ariko bamaze gukora, bamaze gusiza n'undi bamaze no gusasamo amabuye, batangiye kujya kumenamo ubwo ni garavie n'undi kugira ngo babone uko batangira kano. Natangajwe no kumva ko bavuze ko amazi bayimuye. Mbajije abagiye kuyimura ndababaze se bimeze bite. Bati cyo Imana avuze ko aya mazi atagenewe hano. Urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwaburanishije mu bujurire urubanza ruregwamo komanda wa polisi ya Kimironko n'abakozi babiri urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Umuturage utuye mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu haratabaza nyuma yo guterwa amabuye ngo na mudugudu. Cyo gihe rugura ntirango aho ntotezwa. Kugeza ubu ngubu bambwira yuko nzagira umutekano ari uko inzu yabo ntakirimo ko ari uko maze kuyivamo. Reka tubahe ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Paul Niyonkuru ndetse na Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Nanone kandi ushobora gutsinda mu nzozi roto ukanza akanyenyeri 240 urwego cyangwa se ugasura urubuga inzozi roto akadomo rwa hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Amakuru yacu rero ku buryo burambuye, reka tuyahere ku nkuru aho kuri uyu wa gatanu tariki 7/2023 ishuri rya Lise de Ruhango Ikirezi riherereye mu murenge wa Ruhango w'akarere ka Ruhango ryagobotse abaturage bo mu karere ka Rubavu bagizweho ingaruka n'ibiza biherutse kwibasira kare agace aho bahawe ibikoresho bitandukanye. Jacques Tuyishime n'inkuru irambuye. Inabanyeshuri n'abarimu babo bo mu kigo cy'imyuga n'ubumenyingiro Lycée de Ruhango Ikirezi giherereye mu murenge wa Ruhango w'akarere ka Ruhango bavuga ko ngo nyuma yo kumenya amakuru y'ibiza byibasiye abaturage bo mu karere ka Rubavu ngo bahisemo kwishakamo ubushobozi ngo baze gufata mu mugongo aba baturage. Igikorwa tuvuyemo nicyo gufasha abantu baje guterwa n'ibiza, twaje kugitekerezaho nyuma yuko twakibonye ku itangazamakuru tukakigura n'abayobozi bacu tukashatwa twafatanya twese hamwe n'abanyeshuri n'ubuyobozi bw'ikigo. Umutima wo gukora iki gikorwa twawukuye ku bayobozi bacu nyine, kuko nibo batubwiye iki gikorwa, nibo batubwiye ko abana nyine hari abantu bahuye n'ibiza dutekereza kubafasha, ariko ubusanzwe umutima wo turawuhorana wo gufasha. Tuvuye mu gikorwa cyo gufasha abantu bahuye n'ikibazo cy'umwuzure hano muri Rubavu. So twari tubazaniye nyine ibintu bigiye bitandukanye bakwifashisha, kuko natwe twagizweho n'umutima w'urukundo twumva ko dukwiriye kuba twabafasha. Rero igikorwa tuvuyemo ni igikorwa cy'ubufasha bw'abo bantu bahuye n'ibiza. Bamwe mu baturage baganiye na BTN TV batubwiye ko bakozwe ku mutima n'inkunga bahawe n'abanyeshuri, ari nabo bamwe muri bo bahera babifuriza umugisha bagira bati mazavemo abayobozi bakomeye rwose, umva ngende kubahereza n'amashyi. Bazavamo ba ministeri, bazavamo abantu bakomeye, Imana ibahe umugisha ku byo bakoze nuko bakoze ibitangaza, ahubwo bazazamuke bagere mu rundi rwego rwo hejuru, kandi Imana ibahe imigisha. Turabasabira imigisha mbafatiye n'iry'uburyo nayafashe amabere yombi. Aba banyeshuri barakunze batubwira ko bakwiye ubushobozi bwo kugura ibikoresho bigiye bitandukanye byo gufashisha abaturage. Ababyeyi bacu baduhaga Jean de Poche bakagerageza nyine kutubwira ngo mujye mugira umutima wo gufasha, tubibwirwamo n'abayobozi. Ikindi kandi abayobozi babidufashamo, twigomamo mu mafaranga twari dufite tujyana natwe umutima wo gufasha. Murakoze. Twebwe ababyeyi bacu baduhaga amafaranga ya pocket money, kuko twe nta kibazo twaba dufite kinini cyane, turavuga ngo reka twe tuyigomwe, tugire icyo twigomwa, tujye gufasha abari abantu bahuye n'ibiza. Twafatanyije n'abanyeshuri, abarezi n'abayobozi bakuru b'ikigo kugira ngo tube twafasha abantu bahuye n'ibiza, cyane ko hari n'abanyeshuri bo mu kigo nabo muri aka karere kagize ibibazo, nabo biga mu kigo cyacu harimo n'abapfushije bagenzi babo. Nanone BTN TV ganira na Habyarimana Eric umuyobozi w'ikigo Lycée de Ruhango Ikirezi yagize ati gahunda yo gufasha ni gahunda isanzwe yo mu rwego rw'ishuri. Abanyeshuri bakunze kugira initiative nyinshi cyane zo gufasha bagenzi babo, harimo kuba bashobora kuba ari umwana ushobora kugira ibyago akabura minervare, umwana urangiza cyangwa se urimo kwiga, ibyo abanyeshuri basanzwe babikora bakegeranya ubushobozi bakamwishyurira.
ni muri urwo rwego rero twavuze ati rwo abana basanzwe bafite umutima wo gufasha reka rero no tubashigikire dufatanye nabo kugira ngo tubashe kubona yuko twabasha gushigikirana abagenzi bacu bagize ibyago mu karere ka Rubavu cyatumye tuza hanini twari guri kwa kugira ngo tubafate umugongo bitewe n'ibiza byabagwiririye kandi twabonye ko byangije ibintu byinshi nanone BTN TV ganira na Ishimwe Pacific umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza yatubwiye ko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bakozwe ku mutima n'igikorwa cyakozwe n'abanyeshuri agira ati iki ni igikorwa cyiza gikozwe n'abanyeshuri bo muri RCD Ruhango twishimiye nk'ubuyobozi bw'akarere dushimira cyane rero ubuyobozi bw'iri shuri kuba batoza bato gutabara no kuba hafi abagize ibibazo n'ibyago abari mu maje tunashishikariza aba banyeshuri aba bana gukomeza uyu muco n'igihe bazaba batakiri ku ishuri bajye babizirikana ko igihe cyose umuntu umuvandimwe agize ibibazo muri iki gihugu cyacu atari uko bafitanye isano y'amaraso ahubwo isano y'ubunyarwanda ikwiriye gutuma umuntu atekereza mugenzi we ibihe bibi cyangwa se ibihe bitoroshye arimo akaba yagira icyo yigomwa mu gutabara ibikoresho byatanzwe n'aba banyeshuri byose hamwe bifite agaciro gasaga miliyoni 6 amafaranga bishatsemo ubwabo bafatanyije n'ubuyobozi bw'ikigo ndetse n'abari mu babo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu naho urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwaburanishije mu bujurire urubanza ruregwamo komanda wa polisi ya Kimironko n'abakozi babiri b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bagatsata aho Mbonigaba Sultane abashinja kumufunga mu buryo bunyuranyije n'amategeko Ndahiro Valence Papi Tariki 25 nibwo umuhesha w'inkiko Sande Andrew ari kumwe n'inzego z'umutekano zirimo polisi mu murenge wa Gatsata bari barimo gushyira mu bikorwa icyo bitaga icyemezo cy'urukiko naho umuryango wa Kabera Petronila uhakana ko ibirimo gukorwa binyuranyije n'amategeko ngo kuko uyu muhesha w'inkiko Sande Andrew yari arimo kurangiza urubanza rukiri mu nkiko ibyo batakambaga bavuga ko ibi birimo gukorwa binyuranyije n'amategeko kibintu byabereye ijabana mu mudugu dihuriro byageze muri mpaka bavungo bagurishe mpaka bavugute hejuru ya miliyoni imwe uteze inzu ya miliyoni 200 wayihaye n'agaciro ka miliyoni 40 gute natweke kashe impuruza nayo ntayafite nta kashe impuruza afite iki urubanza ruracyaburanwa twarajuriye turasaba perezida wa Repubulika n'izindi nzego zibishoboye ko zadutabara ibi bintu birimo imbaraga za ruswa harimo amafaranga ateye ubwoba icyo dusaba dusaba kurenganurwa nk'abanyarwanda mukatuba hafi aha ni inzego z'umutekano ziri kumwe n'uyu muhesha w'inkiko Sande Andrew bafashe umuhungu wa Kabera Petronila witwa Mbonigaba Sultani afunga ubwo ari mu modoka agenda atakamba babwira ko bamusohoye mu iduka rya rigasigara rirangaye yaba ibyuma by'amapiyasi yacuruzaga n'amafaranga yari yacuruje ibyo byose akaba yari abitaye muri iri duka yari asanzwe akoreramo iduka ryanjye rirarangaye iduka ryanjye rirarangaye iki kintu mukime reka ndabona iduka rifitemo amafaranga rirangi barugura byishu dore cyuzara abantu bose barabizi nyuma yo gufungwa nibwo yaje gutakambira ubutabera abugaragariza ko afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ariho yahereye asaba kurenganurwa kuri uyu wa gatanu nibwo urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwaciye urubanza Mbonigaba Sultane aregamo abakozi babiri b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bo mu murenge wa Gatsata ndetse na komanda wa polisi sitasiyo ya Kimironko agaragaza ko yafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ni urubanza byari biteganyijwe ko rucibwa ku isa tatu za mu gitondo aho ku isa tatu aba bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha bakorera mu murenge wa Gatsata bari bamaze kugera mu cyumba cy'iburanisha naho ku isa 3:47 komanda wa sitasiyo ya polisi ya Kimironko nawe bayinjiye mu cyumba cy'urukiko babajije impamvu Mbonigaba Sultane watigeze azanwa kuri uru rukiko komanda wa sitasiyo ya polisi ya Kimironko ari naho afungiwe
araruca ararumira abura yacira nayamira imbere ya perezida w'urukiko ababwira ko atarazi neza akagomba kuzana uyu mufungwa kuburana ngo kuko bitari biri mu nshingano urukiko rwaje guhagarika iriburanisha rusaba ko uyu uburana mbonigaba sultani nawe yakagombye kugezwa ku cyumba cy'urukiko aho ku isaa sita n'iminota 27 mbonigaba sultani yazanywe mu modoka ya polisi hano ku rukiko rwisumbuye rwa Gasabo urukiko rwahise rutangira iburanisha mbonigaba sultani agaragaza ko yafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ndetse n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha bakamukorera raporo mpimbano ngo zigaragaza ko yemeye ibyaha kandi abazwe yarahakanye ko atigeze asagarira inzego z'umutekano ngo ikindi akaba yarabajijwe ku gahato mu gihe yari yasabye ko yakagombye kubazwa afite umwunganira mu mategeko naho komanda wa sitasiyo ya polisi ya Kimironko ari naho afungiwe kuri ubu we yahakanye ko ibyo ashinjwa atakagombye kubibazwa ngo kuko kuzanwa imbere y'ubutabera abifata nko guhohoterwa ngo kuko ikijyanye n'imfungwa abashinzwe umutekano wazo ndetse no kumenya ko bariye bakanoga naho kumenya dosiye y'imufunze ngo ibyo bitari mu nshingano aba bakozi babiri b'urwego rw'ubugenzacyaha nabo bahakanye ibyo baregwa basaba ko bakagombye kugirwa bere ngo kuko nta tegeko na rimwe birengagije ubushinjacyaha bwahawe akanya buvuga ko aba bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha kuko bakagombye guhanagurwaho icyaha ngo kuko ibyo bakoze nta tegeko na rimwe bigeze birengagiza naho komanda wa polisi kuba ngo ari imbere y'ubutabera ngo ibi byo nagahoma munwa nyuma y'iriburanisha twegereye uwunganira mu mategeko mbonigaba sultani avuga ko ibirimo gukorerwa umukiriya we ari agahinda gakabije ngo kuko atakagombye kuba gifunzwe kugeza kuri ubu katabona impamvu zo kumufunga ubu rero mu rubanza aho nunganiraga umuntu witwa Mbonigaba Sultani tubona ko yafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko yafashwe nk'ufatiwe mu cyuho arafungwa kubana ku itariki 25 kugeza kuri 30 ari mu bugenzacyaha kandi umuntu yafatiwe mu cyuho ubundi ntagomba kuguma mu bugenzacyaha iminsi irenze 3 ariko itegeko rivuga amasaha 72 naho kukuba ubushinjacyaha ngo bwahagaze mu mwanya wo kuba abavoka bunganira abaregwa ngibi byo nakandare agahera asaba ko bakagombye nabo kubiryozwa gusa ubushinjacyaha bwo bwagiye mu mwanya w'umwavoka wunganira abaregwa kandi atari byo nakumira kuko twari tuzi ko ubushinjacyaha buza bugatega amatwi bugavuga buti niba icyaha kibahamye turabasabira ibihano ibi n'ibi niba hari n'impamvu zishingirwaho zigabanya ibyaha bakabigabanya bakabasaba ibihano bigabanyije ariko bo bagiye mu mwanya wo kuba abavoka baburanira bunganira abaregwa iburanisha rya none ryahise ripfundikirwa perezida w'iburanisha atangaza ko isomwa kuri uru rubanza rizaba tariki 16 z'ukwa 7 ku isaa 9 z'amanywa mu cyumba cy'iburanisha BTN TV mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Pap dukomeje n'amakuru yacu kandi yakomereze kuri kaminuza ya UTB yaganije abakozi 29 igiye kohereza mu gihugu cya Dubai mu kazi aho basabwirira kuzitwararika kuko bahagarariye iyi kaminuza ibarushimuhwe bihoki Kevin Christian umuyobozi ushinzwe amasomo muri kaminuza y'amahoteli n'ubukerarugendo ya UTB avuga ko iyi gahunda ari imwe mu ziyi kaminuza ifashamo abana barerera muri iyi kaminuza mu rwego rwo kubafasha kubona imirimo iyi gahunda nkuko bisanzwe UTB nkuko isanzwe ishakira abanyeshuri baharangije ndetse n'abandi bo mu zindi kaminuza iba yahaye amahugurwa y'igihe gitoya imirimo ndetse no kwimenyereza umwuga mu bihugu by'amahanga cyane cyane mu bihugu by'Abarabu iyi gahunda rero nimwe muri izo abanyeshuri cyangwa se aba barangije kwiga mubona bagiye kugenda n'abazajya Dubai muri institution yitwa Via Golf imanaging a golf course zitandukanye bamwe bazaba bakorera Dubai abandi bakorera Abu Dhabi
Aba banyeshuri bazamara amezi atandatu bimenyereza umwuga, gusa bemerewe ko nyuma y'amezi atandatu nibitwara neza bazahabwa akazi k'igihe kirekire gihereye ku myaka ibiri. Kwizera Samu batamuriza Vanessa na Hitimana na Shafi bagatangaza ko bishimiye aya mahirwe bahawe, bagashimira kaminuza yabashyiriyeho ubu buryo bwo kubaherekeza nyuma yo kubaha ubumenyi bakanabafasha gushaka imirimo. Na mahirwe ni umugisha kandi cyane dushimira kaminuza yacu y'ubukerarugendo n'amahoteli hano muri UTB kuba itekereza ku banyeshuri bayo baranyije kwiga ibyo bintu cyangwa se bageze kuri niveau yo gukora stage bakabasha kohereza kuri niveau international kugira ngo babashe kongera urwego rwabo mu byo bari gukora. Ukaba wababwira gukora cyane kurutaho, ariko tugashimira cyane UTB kubera yuko bigaragara yuko irimo irushaho gushakira iterambere urwo rubyiruko by'umwihariko n'igihugu muri rusange. When I came to UTB, ubwo nazaga muri UTB mu gihe cy'amasomo, umuyobozi wacu ushinzwe amasomo yajyaga tubwira kenshi uburyo kaminuza ikora ibishoboka byose mu bufatanye n'ibigo bitandukanye kugira ngo ifashe abiga amahoteli n'ubukerarugendo kugira ngo babone imirimo n'andi mahirwe atandukanye. Aya mahirwe rero nari nyiteze. Bakomeza bavuga ko iyi gahunda izanabafasha kuzamura urwego rwabo rw'ubumenyi. Bizadufasha rero kuzamura kariyeri yacu muri hospitality, ndetse no kugira ngo igihe cya stage cyangwa se imenyereza mu gari zaba rirangiye tuzagaruke mu gihugu cyacu tuzanye package yo kugira ngo duhindure ibyo twasanze ari bigenda neza mu gihugu cyacu kandi bitagenda neza, dore cyane ko igihugu cyacu n'ikiri kugenda kizamuka mu bintu byanye n'amahoteli no kwakira abamukerarugendo. No kongera ubumenyi no kongera gushaka ibirushaho byateza imbere iyi kariyeri muri rusange. Dubai is on an international. Dubai iri ku rwego mpuzamahanga, rero bizamfasha kumenya imico itandukanye, amoko atandukanye y'ibiryo, guhura n'amoko atandukanye y'abantu. Ubunararibonye bwanjye bugiye kuzamuka ku rwego mpuzamahanga, kandi ningaruka mu Rwanda nizera ko nzakora ibintu byiza bizageza igihugu cyanjye ahandi hantu heza. John ushinzwe amasomo ajyanye n'ubukerarugendo n'amahoteli atangaza ko aba bana bitegura kugenda iyi kaminuza ibaherekeza mu rugendo rwo gushaka ibyangombwa kugeza bagiye, agatangaza ko ubutumwa babahaye burimo kuba inyangamugayo kuko bagiye bahagarariye kaminuza n'igihugu. Bamaze kuba selected, ubu ngubu turimo turabafasha gushaka ibyangombwa bikenewe kugira ngo bazabashe kugenda. Umuyobozi wa kaminuza Vice Chancellor abahaye ubutumwa mbere na mbere, abashimiye ko bitwaye neza muri interviews bakoze, ariko abasaba kuba inyangamugayo muri kiriya gihugu, cyane cyane bishingiye ku buryo barezwe n'ababyeyi, barerwa n'igihugu. Hariya bagiye rero ntago bazahagararira imiryango yabo, ahubwo bazahagararira n'igihugu na kaminuza muri rusange. Aba banyeshuri bashya boherejwe 29 basanze abandi boherejwe muri Katari, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu bagiye gukora mu mahoteli atandukanye bakabakabijana, byose bikaba bituruka ku masezerano iyi kaminuza igirana n'ibigo amahoteli cyangwa abantu bikorera mu gushakira Abanyarwanda imirimo, bikaba biri muri gahunda yo gufatanya na Leta mu gushaka no guhanga imirimo mishya ku rubyiruko. Ubuyobozi bw'iyi kaminuza buvuga ko bwiyemeje gufatanyamo na Leta. Bamwe mu rubyiruko rwo mu ntara y'Iburasirazuba baravuga ko bakomeje kubangamirwa n'ikibazo cy'ubushomeri, ngo ni mu gihe niyo begereye ibigo by'ishoramari cyangwa se abashoramari batandukanye ngo batagira icyo babafasha bitewe n'uko nabo ku ruhande rwabo ntacyo bakwimarira bitewe n'uko nta gishoro babafite. Fujansi mubashanwaye. Bamwe mu rubyiruko rwo mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Bugesera baravuga ko urubyiruko rudakwiye kwishora mu birwangiriza harimo ibiyobyabwenge n'ibindi, kahubwo bagatekereje bagirira umumaro birimo no kwihangira imirimo. Ewe ku ruhare rwanjye mbona bidakwiye, ahubwo nagira inama bagenzi banjye yuko batakomeza kugenda mu nzira zitari nziza, bakayoboka inzira nziza cyane cyane ko kuba bakwishyira hamwe bakagira ibibateza imbere, kuko nibyo Rwanda rw'ejo twifuzwamo, kuko kujya mu tubari cyangwa se ahandi n'ahandi biba bitemewe, kuko niho tugenda tukaburirayo ubwo bwenge, ugasanga twarwanye, twanyweye ibiyobyabwenge, twasinze, twageze gute, ariko nk'umwari cyangwa se umusore wifuza kugira ejo heza hameze neza, nawe ubashishikariza ko batabijyamo. Ni mu gihe ku rundi ruhande hari urubyiruko rugaragaza ko kubona igishoro cyo gutangira bitoroshye, ngo kuko n'igihe bagana ibigo by'imari bitaborohera guhabwa inguzanyo aho bakwa ingwate nyamara batarabashaka kuyigira. Rero ni ukuba tudafite igishoro. Ubaye ufite igishoro
no gukora birumva birumvikana nta kintu utakora kubera ko amafaranga akora byose. Imbogamizi rero usanga gukorana n'ibigo by'imari biciriritse ahanini iri nibyo tubona mu murenge hasi, ariko nabyo bikagusaba ingwate. Ingwate rero nk'umuntu ufite imyaka 27 hafi n'umunani nta cyangombwa cy'ubutakangira kandi niyo ngwate. Rero tukumva habayeho uburyo nibura wenda leta yakishinge habayeho ubwishingizi wajya ugera hariya kuri sako watanga nk'irangamuntu babibona kuri umunyarwanda ntihagire ikindi kintu bakubaza niba ari amafaranga bakayaguha bakagutegeka igihe uzayagarurira byatworohera nk'urubyiruko. Agaruka kuri iki kibazo Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude akaba yavuze ko akenshi biterwa n'amakuru make urubyiruko rufite ku mikoranire n'ibigo by'imari abasaba kubegera bagahabwa amakuru ahagije. Kuko urubyiruko ni bamwe mu bantu bafite navuga bashyiriweho uburyo bworoshye bwo kubona imari bwo kubona igishoro, ku buryo mu Rwanda hano hari imishinga myinshi ndetse no mu mabanki asanzwe ndetse no muri za sako n'ahandi harimo facilities leta yishyiraho uburyo bwo kubona ingwate bwarorohejwe. Kuri ubu ikibazo cy'ubushomeri mu rubyiruko akenshi gifatiye no kutabasha kubona igishoro mu ntara y'Iburasirazuba kikaba kiri ku kigero cya 19.1%. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu ntara y'Iburasirazuba. Dukomeje n'amakuru yacu, reka tuyakomereze kuri bamwe mu baturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimonyo wa karere ka Musanze ngo bahitamo kuvoma amazi atemba bitewe no kuba baba badashaka kwishyura ibiceri ku mavomo rusange, ngo gusaka ari ibintu ubuyobozi bwa karere bugiye guhagurukira. Gaston Nirembere. Iyo usanze abaturage bavoma amazi atemba yo mu mugezi wa Mutobo unyura mu gace batuyemo, bavuga ko nta mavomo rusange begerejwe ngo akaba ariyo mpamvu bahitamo kwivomera ayo mazi atemba nabo ubwabo biyemerera ko ari mabi. Ikibazo cy'amazi dufite nta niganwe muri kubona, turayavomaga tukatekesha kandi akaba ari gutuma. Amazi ni mabi n'ubundi ubirebye ni mabi. Kuko haba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo. Bari kugira gute tuvoma Mutobo? Tuvoma Mutobo. Ha robine tugira. Neto y'amazi muvoma y'ubuziranenge. Oya, ntabwo yuzuje ubuziranenge. Ku rundi ruhande ariko iyo babajije niba nta mazi meza aragezwa muri aka gace, bavuga ko hari aho yagejejwe mu baturage bagenzi babo, ngo akaba ariho rimwe na rimwe bajya kuvoma batanze igiceri cy'amafaranga 20 ku ijerekani, mu gihe badafite ayo mafaranga ngo bagahitamo kwivomera ayo mazi atemba yo mu mugezi wa Mutobo akaba ariyo bakoresha. Ni ukuza kuyavoma ku muturage uwo bahaye umugezi, akaba ariwo tugira tumukamuha amafaranga. Twavuga ikidomoro ni 20. Iyo twagabuze nani Mutobo. Iyi Mutobo niyo muvoma? None. None twa kwaye amazi ya Mutobo na muvoma ukaba mukayateka? Ni ukuri tukayatekesha gukora. Tukayatekesha. Iyo uganiriye nabo baturage ku bijyanye n'ubuziranenge bw'ayo mazi bavoma yo mu mugezi utemba kandi hari aho bakagombye kujya kuvoma amazi meza, nabo ubwabo bivugira ko baba batizeye ubuziranenge bwayo, gusa mu myumvire yabo ukumva ko kuba bayakoresha kandi ari mabi bibateye ishema, aho bahangara bakavuga ko ayo mazi ntacyo yabatwaye mu gihe kitari gito bamaze bayakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubuziranenge bwayo ariko dujya twatangiye kuyanywera hasize igihe, ari ukuvuga ngo wenda garatugwaze nangwa umuntu yarapfuye kiba umuntu yarapfuye kera. Azi garatureze kuva twavuka kugeza ubu nta bugwayi bwaduteye. None se twayanga? None se ko nayanyweye kuva navuka ntabibyigwa n'iki? Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwavuze ko ibivugwa n'abo baturage ko nta mazi meza aragezwa muri aka gace atari byo, kuko nk'impamvu ibatera kubivuga hari bamwe mu baturage banga gutanga igiceri cy'amafaranga 20 ku mavomo rusange ari muri aka gace, ahubwo ngo bagahitamo kwivomera ayo mazi mabatemba bita ko ari ay'ubuntu. Hagati aho ariko ngo ubuyobozi bukaba bugiye guhagurukira iki kibazo nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze Bwana Ramuri Janvier. Hari amavomo abaturage bubakiwe, ahubwo ngo ikibazo gihari batakubwiye ahubwo bo ntabwo bashaka kuvuga ngo bavome bishyuye cya giceri cya 20 ku ijerekani. Turashaka ngo bayavomere ubuntu. Hari igiciro cyashyizweho, hari imirimo iba yakozwe, hari uvomesha, icyo ni igiciro kiba cyashyizweho cyumvikanyweho. Rero ahubwo ntabwo bashaka kwishyura icyo giceri, kubera uriya mugezi wa Mutobo uhamanuka bo bakumva
kuba babona ayo mazi hafa amanuka bakihutira kuvoma ya yandi amanuka mabi ariko ntibitabire kujya kuvoma kuri amavomo. Icyo nabakangurira rwose ari amazi amanuka abarimo imyanda ruguru nk'uko murize mu Gataraga ubona ko babahinditsemo amasaka. Icyo twafatanye n'ubukangurambaga ko ari amazi arimo imyanda, hanyuma ubwo wenda utundi duce two hepfo imiyoboro yindi yabitarageramo ubwo tukadushyira muri gahunda n'ubundi dufite kugenda tugeza ayo mavomo muri za metero 500 zisabwa. Ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze kandi buranavuga ko bugiye gukomeza ubukangurambaga bugamije guhindura imyumvire y'aba baturage no kubasobanurira ingaruka zo gukoresha amazi mabi, cyane cyane abegerezwa amavomo ntibayavomeho ngo ni uko basabwa gutanga igiceri ahubwo bakajya kwivomera amazi mabatemba bakirengagiza ko bigira ingaruka ku buzima bwabo zirimo kubateza indwara zitandukanye zikomoka ku gukoresha amazi mabi. Gaston Nirembere, BTN TV. Hari bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Gitoki, akagari ka Nyamirama, mu mudugudu wa Nyamuraza, aho bashinja umuyobozi w'uyu mudugudu ngo kwimura ivomo akaryegereza urugo rwe, ngo nyamara siho irivomo ryagombaga kujya. Muyange Jean Baptiste. Nyakamwe Gilbert ni umuturage ndetse akaba n'umuyobozi w'isibo yahari hateganyijwe kubakwa ivomo rusange ry'abaturage, asobanura ko baje gutungurwa n'uko umuyobozi w'uyu mudugudu ngo yaje agahagarika ibikorwa byose byari byatangiye ndetse agahita nabyimura. Iyi sibo rero niyo nubundi bari bageneye n'amazi, ariko bamaje gukora bamaje gusiza n'undi bamaje no gusasa amabuye batangiye kujya kumena mo boni garavie n'undi kugira ngo bone uko batangira kano. Natangajwe no kumva ko bavuze ko amazi bayimuye. Mbajije abagiye kuyimura ndabaze se bimeze bite. Bati cyo Imana avuze ko aya mazi atagenewe hano. Noneho nange abaturage bakambaza bati se amazi ko turabayimuye ko ibikorwa turabarimo kubyimura bimeze bite. Ndavuga n'icyo nago mbizi twegere cyo Imana tubwira ko mu bushishozi yakoze amazi yagenewe hari hakurya. Ariko hari hakurya tukabara twebwe ko hariyo ingo enye. Ubwo nabara urugo rwa Shakirina, nkaba urugo rwa Sebasaza Maritazari, nkaba urugo rwa Nyiramariza Teresa, nkaba n'urugo rwa Cayimana. Izo ngo nizo zavoma ayo mazi. Ariko noneho tugahera urugo ingiriro kwa Matayo, ahari hagenewe n'amazi bwite. Kwa Matayo ukajyana ukageza kwa Karekezi Thomas, ubwo ndabara ingo zigeze muri 80. Izo ngo 80 rero ni ingo enye, ndumva harimo ikinyuranyo. Kimwe n'abandi baturage bose bagaragaza ko batigeze bishimira umwanzuro wafashwe n'uyu muyobozi w'umudugudu wabo. Ikibazo nuko tutigeze tugirana ikiganiro nk'umuyobozi w'umudugudu ngo aganirize abaturage ati reba ahantu amazi akwiriye kujya naho adakwiriye kujya. Amazi bari baduhaye n'aya ngaya kandi yaratwegereye. Hatwa abakecuru uhabibona ukazana akavomesho bakakuvomera, none amazi ko bayajyanye hari hakurya bayajyanye mu Karange Nyamuraza barayahinye. Kwebwe bayajyanye mu Karange Nyamuraza barayahinye, kandi ahantu niho hari abantu benshi bagomba kuyavoma. None se abanyamukarange mu wundi mudugudu bazaza hano baza Nyamuraza kuvoma, twebwe abanyamuraza nta vomo dufite. Ibyifuzo twashaka ko kanigaruka hano bari bayishyize. Habimana Emmanuel umuyobozi w'uyu mudugudu ari nawe ushinzwe n'abaturage mu kwimura robine ayiyegereza yikuraho yari iteganyijwe kubakwa, tuvugana nawe ibi byose yabiteye utwatsi, ahubwo atangaza ko icyatumye robine itari kubakwaho yagombaga kubakwa nk'uko bisanzwe ngo hari habayeho kwibeshya. Bambwira ko habayeho kwibeshya bagera ku aho hantu barambwira ati ubwo n'ubundi aho baba bagenewe ko ryajya ntitwabishyira na kibyari twabiza. Nanjye ikibazo kindi cyaturutse kubaje kubikora, ariko ndaza kubabariza nunde nimba kibahinduraho twifuje kumenya niba umuyobozi w'umudugudu ari wugira uruhare mu kugena hagomba kuzubakwa ibikorwa remezo bifitiye abaturage umumaro. Tugerageza kuvugisha ubuyobozi bw'uyu murenge gusa n'ab'inshuro zose twabahamagaye kuri telefoni igendanwa ntibigeze batwitaba. Gusa witegereje bigaragara ko aho iyi robine yagombaga kubakwa ari mu baturage hagati, ariko aho bashaka kuyimurira ukabona ko bagiye kuyitandukanya nabo, akaba ariyo mpamvu inkuru tuzakomeza kuyikurikirana, dore ko atari n'ubwa mbere abaturage bagaragaye bashinze bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze mu kwikubira bimwe mu biba bigenewe abaturage bose rusange. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.
Mpuri ya shoto ya komerezi mukariri ka Rubavu aho umuturage utuye murenge wa Gisenyi wa Karere ka Rubavu atabaza ngo nyuma yaho akomeje guhohoterwa n'umukuru w'uyu mudugudu bitewe nuko ngo yaguze inzu ye muri Cyamunara. Jacques Twishime uwo nyiraneza muri kutuye mu mudugudu wa Nyabaguba kagari ka Ntenga umurenge wa Gisenyi wa Karere ka Rubavu avuga ko ngo ahangayikishijwe no guhohoterwa n'umukuru w'umudugudu gudatinya no kumutera iwe mu ijongo akamutera amabuye. Ibikorwa avuga ko byatangiye nyuma yahaguze umutungo w'uyu mukuru w'umudugudu muri Cyamunara ya Gacaca nyuma yaho umugabo we hamwe n'ibyabya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994 ngo akabura ubwishyu bwo kwishyura indishyi yaciwe na Gacaca. Ikibazo cyatangiye ari uko amaze kugura inzu yari umutungo waruri wabo muri Gacaca mu 2012 kuva icyo gihe nkugura ntiyarangaho ntotezwa kugeza ubu ngubu bambwira yuko nzagira umutekano ari uko iyo nzu yabo ntakiyirimo ko ari uko amaze kuyivamo. Atezwa n'umuyobozi w'umudugudu umugabo umugore ni mudugudu umugabo ni umunyesibo mbese niyo tuvuze aho ravuga ngo inzu azayisubiza uri kumva ko buriya nabana natwe nago dufite umutekano. Ibakomeza bavuga ko ngo bakomeje guhohoterwa n'umukuru mudugudu mu buryo bugiye butandukanye ngo kugeza ugategetse abashumba be gufata abakobwa banyaneza ku ngufu ngo ndetse umwe muri bo akaza guterwa inda ngo bakagambira no kuzabigenza utyo ku wundi. Mfite murumuna wanjye umushumba wa mudugudu yamuteye inda arangije aramutorokesha abwira undi mushumba we wayazanye aramubwira ati ngumva sha ngo nakiraga isigayemo genda nacyo giteye inda nacyo kizavemo ubundi ngo ibyo bari kuvuga iki dushwari bari kuntera ayo mabuye. Ubwo niho Kayove yavuye mu jambo aravuga ngo umushumba wanjye yataye umukobwa wawe inda ngira akanwa kawe karashize ngo ndakwemeje uburyo uracyagira akanwa ahita abwira undi mushumba wasimbuye uwo nguwo yari mu kirara ariko ari wukama aramubwira ngo umva sha ngo nakiraga isigayemo ngo nacyagenda ugitere inda ngo nzakugororera avuga umukobwa wanjye wundi mutoya urukwiga muri nayini mu wa kabiri. BTN TV iganirana na Mauro Treze umukuru w'umudugudu wa Nyabagobe yavuze ko ngo nibo bashumba barafashe ku ngufu abakobwa banyaneza muniki ngo hagakwiye gukurikizwa amategeko ngo guratotezwa n'uyu muturanyi we ngo udatinya no kwandagaza umugabo we mu ruhame. Afite ibitutsi akajya ku mutware wanjye akamwita imbwa ingegera ngapfa ngapfira mu mutima kuko ntabwo umuntu ungana nanjye najya gusubiza nyamuturage nyobora akamutuka akamushyira hariya akamuvaho akantuka ibitutsi biteye ubwoba. Akomeza avuga ko ngo nk'umukuru w'umudugudu adashobora gutukana n'umuturage ayoboye ngo ahubwo agakwiye kwiyambaza inzego z'ubuyobozi ngo kugira ngo ikibazo kiri hagati yabo kibashe gukemuka. Ntabwo nabishobora rwose njyewe ku bwanjye nk'umunyamakuru niba mwaganiye wamubaza icyo yifuza ariko tukabana neza nk'abanyarwanda kuko uko bisa kose agomba kuba iwakahatura neza atekanye nanjye ngaturi iwanjye ngatekana ariko njye nta mutekano mpa niba namukoreye amakosa numva yandega kuba ndi mudugudu yajya ku muyobozi w'akagari yajya ku murenge yewe yajya no kuri ribu hari inzego uko zikurikirana yagenda bakamukemurira ikibazo aho mubangamiye akagaragara ariko nta ntutezi kuko nanjye rwose nanjye ndabangamiye. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV batubwiye ko ikibazo kiri hagati ya Nyiraneza Monique n'umukuru w'umudugudu wa Nyabagube ngo cyabaye hagati ya nzaba mu nzego z'ubuyobozi ngo dore ko n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari yakijemo ngo ariko bikanga bikaba iby'ubusa. Abayobozi bagerageza kubyinjiramo bakagerageza kubakiza bombi ariko ndibishoboke. BTN TV yifuje kumenya icyuyezo bw'akarere ka Rubavu bavuga kuri iki kibazo maze ku murongo wa telefoni Nzabonima Deocratias umuyobozi w'agateganyo w'aka karere agira ati cya mbere cyo ni ukubanza kumenya niba ibivugwa ari ukuri kuko niwo bimbwiye akaze kubikurikirana nk'umuyobozi urumva icyo ari byo byose uwatera amabuye mugenzi we ntabwo byemewe birananwa n'amategeko. Cya kabiri niba n'undi nawe afite uburenganzira ku mutungo we agomba kuba kwitabwaho akarengerwa umutekano numva ari ikibazo twabanza tugasuzuma ukuri kwabyo batwereka n'icyakorwa. Ubu ntacyo navuga tugiye gukora kuko ibyo byose ni amakuru tutarakurikirana ngo tumenye uko ateye. Ikibazo cy'amakimbirane n'intonganya mu baturage ni kimwe mu bibazo byakunze kugaragara hirya no hino mu gihugu ndetse bikarangira bamwe mu bafitanye ibibazo ari basize ubuzima ari nabo benshi mu baturage baganiye na BTN TV bahira basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zakemura ikibazo kiri hagati ya Nyiraneza Monique ndetse na Namahoro Treze umukuru w'umudugudu ngo ntawe urahasiga ubuzima. Jacques Twishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.
Mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Bukuri hari abaturage bavuga ko bahangayikishijwe no kuba bamwicura burindi ngo kandi baremerewe umuriro w'amashanyarazi ngo kugezana n'ubu amaso yabo akaba yaraheze mu kirere. Jeremy Iradukunda. Kuba nta muriro bafite ngo ibi bikomeza kugenda bituma inzozi zabo batazigeraho bitewe n'uko ngo aba baturage bo mu murenge wa Bukure mu karere ka Gicumbi ngo baturiye isantere izwi nka Bitsibo ngo serivisi zose bakenera ngo bakora urugendo runini bajya gushakisha ahari umuriro. Abaturage bavuga ko ibingibi bikomeza kugenda bibagiraho ingaruka zitandukanye nk'uko babitangaza. Kiza gende fata ibice bimwe na bimwe usanga hari ahantu hamwe na hamwe inkengero yaho atari umuriro cyane cyane hano muri Rwanda kagana hasi muri birindi abantu rero ukabona mbega nta ahantu hatari hagera umuriro kandi ureba yuko hakwiye kuba hagera umuriro. Ubwo rero haracyari mu icuraburindi hari amashuri ubusantere bugiye buhari bukenewe kuba bwacanirwa. Ni ikibazo cyane kuko kuba nta muriro dufite ibintu byo gusudira ntabyo dufite turashaka gusudiza nk'amagare yacitse cyangwa nk'izo moto nko gushesha turura imisozi tukaza gushesha hano muri Bitsibo. Ni ikibazo kuba nta muriro dufite hari ibikorwa by'iterambere byinshi twakagezweho nko kogosha ntabwo tubona uko twogoshesha no kugomba kuzamuka imisozi kazana. Icya mbere ni ugukenera kugira ikintu umuntu akora bikamusaba gukodesha inzu cyangwa bikamusaba kujya gukodesha indi se. Ikindi kintu bitubangamyeho nk'iyi imvura yiriwe igwa ubwo ntabwo ducana. Hari umudugudu uri ruguru yacu nko muri metero 300 ufite umuriro ariko twebwe ugira umuriro ukagenda umuhanda wose. Bakomeza bifuza ko ngo nk'akarere kakwiye kubatekerezaho ngo kakaba kabaha umuriro ngo dore ko umuriro ubaca hejuru ndetse ibingibi bigakomeza kugenda ngo bibabangamira cyane. Turifuza ko batuvuganira tukabona umuriro. Nzabonima Emmanuel ni umuyobozi w'akarere ka Gicumbi avuga ko ngo ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa ngo bari kugenda bagura imiyoboro y'imiriro kugira ngo n'abataragerwaho nabo bagerweho n'uyu muriro ibibazo bagenda bahura nabyo bibe byakemuka burundu. Mbonero nk'uko nanabikomojeho hari umushinga ufite izina rya RWEF ugiye guha abaturage bacu ku ngo zirenga 30,000 ubwo ni mvuga ingo 30,000 hafi na 2,000 mwumve ko dufite ingo 170,000 muri rusange. Rero muri izo rero kuri 57% bafite amashanyarazi. Twumva rero iyo porosantaje cyangwa se iryo janisha uyu muyoboro aya mashanyarazi agiye kuduha njyewe n'imbivuga abanyagicumbi bakurikira ikinyamakuru ibitangazamakuru nk'iki cyanyu bazi neza bari kubona amashanyarazi amapoto ashinze ndetse ubuyobozi buri gushaka icyo twakwita nk'insinga z'amashanyarazi n'amakonteri kugira ngo babone ayo mashanyarazi. Twumva rero umushinga nayo mu majoro witwa RWEF tuzasiga akarere kacu kari muri za 90%. Rero ni mu ntumbero ni no muri gahunda yo gushyigikira izina kwa Perezida Afurika yemereye abaturage aho tugomba kuba twacaniye abaturage hafi ya bose 100% muri 2024. Rero tubirimo nubwo azamije amagambo y'ukoresha imwe bitagenda bibonekera igihe ariko nababwira ko bashonje bahishyuwe ariko iyo mbivuga nabo ubwabo baba bazi neza ibiri ku byo babona mu bikorwa byongera amashanyarazi biri gukorwa kuko biragaragara mu bice bitandukanye muri Gicumbi mu karere kose. Muri aka karere ka Gicumbi imibare igaragaza ko ingo 57% arizo zigerwaho n'umuriro w'amashanyarazi. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu majyaruguru y'u Rwanda. Mpande zisi zigiye zitandukanye aya ni amakuru y'imikino agezweho kuri BTN TV. Amakuru acu y'imikino agezweho kuri BTN TV muragezweho ku bufatanye hamwe na Gorilla Games aho ushobora gukanda akanyenyeri 8/78 urwego ubwo akaba ari uburyo bwa USSD. Uburyo bwa website ni www.gorillagames.com. Dufite uburyo bwinshi bugiye butandukanye muri Gorilla Games aho ushobora kuhasanga uburyo bwa Bet Builder aho ushyira amafaranga 200 kuri akaunti yawe kuzamura ubundi ugakina uburyo bwa Bet Builder. Uburyo bwa Bet Builder uburyo bwa gukina
nukujya kuri website yawe ukareba umukino umwe ubundi ugagira amahitamo menshi yatandukanye maze ukabishyira ku iparim. Bafite kandi n'uburyo bwa weekend jackpot aho ushobora kujya kuri website yawe eshatu akadomo.playgorilla.games.com ubundi ukajya handitse GG jackpot. Wamaze gushyira amafaranga 500 kuri account yawe urahasanga imikino 10 baguteguriye ubundi ukore predictions zawe zuko iyo mikino izagenda. Predictions zawe nizura no kwiyo mikino izagenda uzahita urya miliyoni 10. Bafite kandi n'uburyo bwasangiza ndetse n'uburyo bwa nyemeza. Kuri wa gatandatu ku itariki 8 Nyakanga 2023 nibwo azabirushanwa rya Rwanda Volleyball Liberation Cup 2023. Ni imikino izatangirira mu matsinda aho mu itsinda rya mbere bazakina muri Kimisagara kuva ku isaha y'isaha 4 kugera ku isaha y'isaha 9. Ku isaha y'isaha ni ikipe ya Police Volleyball Club mu bagabo izana n'ikipe ya IPRS Ngoma. Mu gihe n'ubundi mu itsinda rya mbere ku isaha y'isaha 6 ikipe ya Gisagara Volleyball Club izaba iri gukina n'ikipe ya Police Volleyball Club. Umukino wa nyuma uzaba ku isaha y'isaha 9 mu itsinda rya mbere aho ikipe ya IPRS Ngoma izakina n'ikipe ya Gisagara Volleyball Club. Mu itsinda rya kabiri bazakina muri Wellspring ku isaha y'isaha 9 n'umunani kugeza ku isaha y'isaha 9 ikipe ya APR Volleyball Club izakina n'ikipe ya Kavese. Mu gihe kandi ku isaha y'isaha 6 Reg Volleyball Club izongera igahura n'ikipe ya APR Volleyball Club. Ku isaha y'isaha 9 ikipe ya Kavese izahura n'ikipe ya Reg Volleyball Club. Mu gihe mu bagore imikino izaba ni imikino ibiri gusa, umukino uzaba ku isaha y'isaha 4 ndetse no ku isaha y'isaha 6. Mu itsinda rya mbere ikipe ya Police Volleyball Club izakina n'ikipe ya IPRS Ngoma. Mu gihe ku isaha y'isaha 6 mu itsinda rya mbere ikipe ya Gisagara Volleyball Club izakina n'ikipe ya Police Volleyball Club. Naho Kimironko ku isaha y'isaha 4 Police Women Volleyball Club izaba iri gukina na IPRS Huye. Mu itsinda rya kabiri ku isaha y'isaha 6 Rwanda Revenue Authority Women Volleyball Club ikina n'ikipe ya Police Women Volleyball Club. Imikino izakomeza ku itariki 9 aya nabwo azamenyekana ikipe izatwara igikombe kuko azakina imikino ya 1/2 ndetse n'umukino wa nyuma. Mu karere ka Musanze mu ikipe ya Musanze FC nyuma yuko batandukanye na Nyandwi Saddam ndetse na Nsengiyumva Isaac ubu ngubu wari utahiwe yari Harorimana Obed wamaze kwerekeza mu ikipe ya Etoile de l'Est ndetse n'umutoza Nyandwi Idrissa akaba ari umutoza wongeraga imbaraga mu bakinnyi nabo bikaba bivugwa ko yamaze gusanga amaso mu ikipe ya Etoile de l'Est. Mu magambo ye aravuga byinshi bitandukanye byazerekeza ndetse akanashimira n'abafana ndetse n'ubuyobozi bw'ikipe ya Musanze FC. Amakuru biravugwa ariko kugeza ubu ngubu ntago turacyari mu biganiro. Gusa igihari nuko muri Musanze nasezeye kwasozanyije amahoro nubwo nari mfitemo kontra. Nari nsigajemo kontra y'umwaka. Oya twatandukanye ku bwumvikane ninjye wabishatse ariko nagiye mbasaba ko twatandukana ku bwumvikane. Etoile de l'Est ibiganiro birimo kugenda neza urebye bigeze kuri 70%. Impande zose nta kibazo ni uburyo bw'impande zose. Bo ingamba biterwa mbere na mbere n'abayobozi umurongo cyangwa n'ingamba bafite ariko nkanjye ku giti cyanjye experience ubumenyi mfite guca wenda mu mupira ntabwo aribyo nakwitwaza cyane buretse ko narawuciyemo mu makipe atandukanye no mu ikipe y'igihugu ariko n'ubumenyi numva yuko hari umusanzu wanjye cyangwa umusanzu wanjye natanga kugira ngo ekipe ikomeze ibe mu cyiciro. Bo icya mbere ni amahitamo yabo kandi n'abayobozi ba Etoile de l'Est ni abanyamupira cyangwa bamenyera ibintu by'umupira si ntabwo ari bashya mu cyiciro cya mbere cyangwa mu bintu by'umupira bafite ubushobozi bwo kureba umukinnyi mwiza. Ikindi kintu nanjye cyangwa nkatwe nk'abatoza ntago twabura nanone kwifuza umukinnyi waba ari mwiza. Ubwo rero icya mbere ni ubushake bw'umukinnyi ndetse n'abayobozi ariko natwe nk'abatoza nabo tukagira tukareba tukavuga ngo ninde wadufasha kugira ngo dukomeze gukora ibiri muri gahunda z'ubuyobozi bwa ekipe. Uyu Nyandwi Idrissa mu ikipe ya Musanze niwe bamutoza honyine kuko yari ahamaze imyaka 2 yari asinye kontra y'imyaka 3. Nyandwi Idrissa yaciye mu ikipe agiye atandukanye ari umukinnyi kuko yaciye mu ikipe ya Etincelles aca mu ikipe y'Amagaju ndetse aca no mu ikipe ya Musanze FC. Kugeza ubu Nyandwi Idrissa amahirwe menshi yamaze kwerekeza mu karere ka Ngoma mu ikipe ya Etoile de l'Est. Ndagushimiye wafashe umwanya wakaba natwe hari amakuru y'imikino yagezweho kuri BTN TV ngendika itarese.
mbashimiye mwese mukurikiye amakuru ya BTM TV nshimire cyane na Ferdinand wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Maripa Niyonkuru munogerwe n'ibiganiro byose BTM TV iba yabateguriye.